Mwiriwe neza muri kumwe na Emmanuel kandi nanone kuri cyano ubwiru tugiye kuganira ijambo ry'Imana umutwe w'ikiganiro cy'uyu munsi wo uravuga ngo awi ni yaba ariyo mpamvu ituma kwizera kwawe kudakora tuganire ku kwizera kwizera ni ingingo yabaye nk'amayobera kuri benshi ushobora kubura aho uri umukristo ariko utarasobanukirwa kwizera uko ariko cyangwa se utanagira kwizera cyakora ukaba ufite ubumenyi ukibwira ko uko ariko kwizera bashobora no kugira kwizera ariko kukaba gupfuye uko nako ntigushobora gukora uyu munsi tugiye kubimenya neza Bibiliya iratubwira ngo ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira Abaheburayo ibice 10 umurongo wa 38 kwizera twakugereranya n'ikiraro ikiraro kimwe gusa kiguhuza n'Imana n'ikiraro ibintu byambukiraho biva mu isi y'umwuka bigahinduka ibifatika hano mu isi biboneka bityo ibibasha kukugeraho bikaba ari iby'ikiraro cyawe gishobora kwikorera niba gihari hari amagambo hano twasoma kugira ngo tuyifashishe ngo ni uko genda bikubere uko wizeye ni muri Matayo 8:13 ngo mwana wanjye komera kwizera kuragukijije Matayo 9:22 ngo kwizera kumuhanira no gukiranuka Abaroma 4:5 ngo aho Yesu ntiyakora ibitangaza byinshi abitewe n'uko batamwizeye muri Matayo 13:58 ibyo byose byaniye gutekereza ndibaza ntariko uko kwizera umuntu agira akaba umukiranutsi uko kwizera umuntu agira arwaye agakira indwara uko kwizera umuntu agira ibyo yizeye bikaba uko kwizera kubesha abakiranutsi uko kwizera gutuma ibitangaza bikoreka uko kwizera n'ukuye kwizera niki yenda nawe waba ujya wibaza nk'uko nguko iyo usomye iyo mirongo hamwe n'indi myinshi nkayo iri muri Bibiliya uhita wumva neza ko ubuzima bwo mu mana budashoboka nta kwizera umuntu afite kandi bukorwa bitewe no kwizera kwawe uko kungana hano hari umurongo uvuga ngo nuko Yesu aramubwira ati uvuze ngo niba mbishobora byose bishobokera uwizeye ni umurongo uri muri Mariko 9:23 kwizera ni rimwe mu mategeko y'umwuka ni nk'urufunguzo nicyo kimwe n'urukundo kwiringira n'ayandi ku bijyanye no kwizera ntabwo Bibiliya yarekeyeho dufatanye kureba no kumenya icyo kwizera ari cyo ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri ni amagambo ari mu gitabo cy'Abaheburayo 11:1 tugiye gufatanya kuganira duhereye cyane cyane kuri uyu murongo kwizera kujya kugorana gusobanura no gusobanukirwa kuko kwizera ni ikintu kimwe ariko cyubatswe mu bindi bitandukanye ari byo tugiye kureba ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri hari ibintu bigomba kuba hamwe kugira ngo kwizera kuzima kubaho kugira ngo wizere ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kugeza urugero bikubera ibihamya by'ibyo utareba kumenya ni igihe wakiriye amakuru ubwo wagize ubumenyi bw'ibyo wumvise hano turabona irindi jambo rivuga ngo ni ukumenya rwose iyo rwose irasobanura ko ubwo bumenyi bwo kuba wumvise gusa budahagije ugomba kumenya ariko ukamenya rwose iyo rwose irashyira inyongera ku bumenyi ubumenyi bwazanywe no kumva ni ukuvuga kumva warangiza ukagenzura ugasesengura neza ibyo wumvise ukabitekerezaho bihagije ukabyemera kugeza ushoboye guhamya ukavuga uti iki kintu ndakizi rwose
umuntu uzi ikintu n'ukizi rwose n'abantu babiri batandukanye. Kwizera rero ntabwo ari ukumenya gusa, ni ukumenya rwose, barangiza bakavuga ngo ni ukumenya ibyiringirwa. Ibyiringirwa ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rikubiyemo ubushake bw'Imana n'amasezerano yayo, ibyidusezeranye. Ibyo ni byo tugomba kumenya kandi tukabimenya rwose, kubera ko ari ibyiringirwa. Iyo wiringiye amasezerano, burya uba wizeye uwo yasezeranyije. Dore kwizera guheshwa no kumva, kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Mu Baroma ibice 10 umurongo wa 17. Kudashidikanya ko ibyiringirwa bizaba. Kudashidikanya ni uko umutima wawe wemeranye rwose n'ijambo ry'Imana, ukaba utegereje gusohora kw'ibyo wiringiye. Uzi neza ko bitazabura kuba, bitewe no kumenya ubushobozi bw'Imana n'ubushake bwayo bwo kudusohoreza amasezerano. Ngo kandi kwizera niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Iyo umaze kumenya rwose ukiringira ibyo wamenye udashidikanya, ibyo bikuremera amaso abona bimwe bitaboneka. Kwizera n'amaso atwereka iby'umwuka, iby'amaso yacu y'umubiri atabasha kubona. Ngo ni uko tugenda tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Abakorinto ba 2:5-7. Umuntu utagira uku kwizera, ibyo ashobora kumenya n'ibibera hano mu isi gusa. Kumenya gusa ntibihagije ngo ugire kwizera, ugomba kumenya rwose. Ni uvuga kumenya neza byimbitse, ukaba waba umuhamya w'ibyo wamenye, ukavuga uti ibi ndabizi rwose. Ni iki ugomba kumenya? Ugomba kumenya ibyiringirwa no kumenya neza Imana isohoza ibyo byiringirwa, no kumenya neza ubushobozi bwayo n'urukundo rwayo nk'uko Bibiliya ibivuga. Iyo rero umaze kumenya rwose ibyo byiringirwa udashidikanya ko bitazaba, nta gushidikanya uba ugifite ku bitagaragara. Ese waba waramaze kugera byibura aho ngaho? Iyo umaze kugera aho ngaho, kwizera kuba kumaze kurema, ariko nta buzima kuba gufite. Mbese ko kwizera umuntu yakugeranya n'imodoka nziza yuzuye yamaze gukorwa ariko idafite moteri, ntabwo ishobora kwaka, nta nubwo ishobora kugenda. Uko kwizera niko kuba mu bantu benshi bakibaza impamvu kudakora. Ni ukwizera kudashobora guhindura nyirako, kandi ukwizera kudashobora guhindura nyirako nta kindi kintu gushobora guhindura, ntabwo gushobora gukora kuko nta buzima gufite kandi nta nubwo bushobora gukura. Ariko kuba guhari, ubwo kuba guhari ariko nta buzima. Mu itangiriro Imana iremye umuntu, yafashe icyondo iramubumba irarangiza, ariko nta buzima yari afite kugeza imuhumekeyemo umwuka w'ubuzima abona kubaho. Za kwizera kwawe tayari kwamaze kuremwa, ariko uko kwizera gukeneye ubuzima. Ubwo buzima ni ubuhe? Mu rwandiko rwa Yakobo aratubwira ngo nuko rero nk'uko umubiri udafite umwuka ubupfuye, niko no kwizera kudafite imirimo kumeze kuba gupfuye. Ni muri Yakobo ibice 2:26. Kugira ngo kuri ya kwizera kwacu kwamaze kuremwa kube kuzima, gushobore mbere na mbere kugomba kuduhindura. Mbese kugira ngo kwemerwe n'Imana ni uko kubanza kukaba kuzima. Kugira ngo kukwizera gupfuye kube kuzima, gukeneye gushyirwamo ubuzima bwawe. Ese uti ibi bisobanuye iki? Ni ukuba ubuzima bufata bya bindi twizera bukajya mu mibereho y'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Iyo dufashe biriya twamenye rwose tukabyiringira, ntidushidikanye ko bitazaba, kugeza aho biracyari imbere muri twe, ubuzima bwabyo ntabwo buruzura kugeza bibaye bifatika bigasohoka mu bwenge bwacu, tugomba kubisohorera mu bikorwa byacu. Mbese ubuzima bwacu ni igisobanuro cy'ibyo twizera. Imirimo ni ukuvuga iki?
hari uwumva imirimo agatekereza kubwiriza gutanga ibya cumi n'amaturo kuririmba neza mu rusengero n'ibindi burya hari imirimo isa no gusunika ya modoka itagira moteri ahamanuka imirimo yo kwiza ni ukubaho ubuzima buhuye n'ibyo wizeye niba twarumvise ijambo ry'imana tukarigenzura neza tukaryemera tukaryizera twagombye kurwanira kubaho ubuzima bwaryo ibitekerezo byacu tukabihuza naryo amagambo yacu agahura naryo ibikorwa byacu bigahuzwa nabyo n'imyitwarire yacu aho turi hose bigahura naryo iyo kwizera kumaze kuba kuzima kuratangira kugakura kukaguka ndagira ngo nguhe ikimenyetso kimwe cyonyine cyizewe kuruta ibindi cy'uko kwizera kwawe ari kuzima ikimenyetso cy'uko kwizera kwawe gufite ubuzima nuko kwizera kwawe gushobora kuguhindura wowe ubwawe uko niko kwizera gufite ubuzima uko niko kwizera gushobora gukura murakoze cyane uko kwizera gufite ubuzima bwo guhindura ibintu niko nkwifuriza uyu munsi murakoze imana ibahe umugisha tufatanye gusenga imana mana nziza turagushimye tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye imbabazi zawe tugushimiye yuko watuvugishije mu ijambo ryawe tugushimiye yuko waduhaye amasezerano tugushimiye yuko uri uwo kwiringirwa uri ibyiringirwa byacu uri uwo kwizerwa uri imana nziza mana igira neza mana y'imbaraga mana y'ubushobozi ndasabye kugira ngo utugirire neza ugirire umutima wa buri wese wumvise aya magambo uwugenderere kugira ngo hubakwe kwizera gukomeye mu mitima yacu urakoze mana nziza ni mu izina rya Yesu dusabye